Umwami aravuga ati: "Ni iki gituma? Ninde wakugiriye iyo nama kutunama?" Aravuga ngo: "Hoya, ntabwo tujya twunamira ibindi." None dufite abasore yo kujya gutereta, akabanza agapfukama. Nutereta umukobwa wamupfukamye, nimugera no mu rugo ujye umubwira upfukamye, nuhagarara ntazabyumva. Ariko wowe uri gupfukamira abantu, uri kuvuga ibintu bitariho, wajya hano ukaririmba ngo Daniyeli agambirira mu mutima we ngo intare ntizamurya, we zakuryana n'imyenda. Kutisobanukirwa. Ntabwo umukobwa agomba kukwemera kubera ko wapfukamye. Umusore mwiza nkawe wize, uzi agaciro ko gupfukamira Imana. Ese iyo mupfukamye muvuga ngo iki? Ubundi buriya iyo mupfukamye imbere y'abakobwa umubwira ngo iki? Ariko mwabuze uko mutereta. Umuntu ufite dogitora, umuntu ufite lisanse, umuntu ufite imanite, umuntu wagiye mu ishuri akiga, wabuze amagambo wateretesha. Iyo mupfukamye muvuga iki? Kutimenya, kutisobanukirwa. Igihe cyose utagira ishyaka, utagira umwete mu byo ukora. Abantu bafite umwete mu bintu bidafite umumaro. Urebye umwanya mutakaza mu bintu bidafite umumaro. Umwete mufite ni uwa WhatsApp, n'ubu hari abari gucatinga ndi kubona aha ngaha. Umwete. Ntushobora gucuruza utagira umwete ngo uzakire. Dufite abanebwe bacuruza, akaza gucuruza saa 4, acuruza isukari n'amandazi, kandi bikenerwa saa 12, ukaza saa 5. Uri umunebwe, nta mwete ugira, ntushobora gukira. Ngo ariko kubera icyo abantu batanyemera, ntabwo tukwemera kuko nawe ubwawe ntiwiyemera. Ntabwo uramenya uwo uriwe. Kuki abantu batanyumva? Nawe ubwawe ntabwo wiyumva. Banza umenye uwo uriwe. Ariko dufite abana b'abasore, abana b'abakobwa, tuje twose tuje twose bararya, tuje twose barambara. Utari wimenya, wambara nk'indaya kandi utariyo. Hirya y'inzitizi uri guhura nazo, nukomeza ugende. Amaherezo imigambi myiza Imana igufiteho izasohora. Kureba kumenya ko hirya y'umusaraba amavi yose arapfukama, indimi zose zamenya ko Kristo ari Uwiteka. Muzi ikintu kitwica ni igihe wumva uri wenyine, noneho ukagwana nkaho ushaka kwirengera, kandi n'ubundi ntacyo wakora kuri izo nzitizi. Nubwo bimeze gutyo, itorero riravuga ngo nimukomeze. Umwuka wera atanga ubushobozi bwo kwishima nta gishimishije gihari. Umwuka wera atanga ubushobozi bwo kugira amahoro kandi uri mu mahoro make. Imana hari ubwo izakunyuza aho utumva, uzayigirira icyizere ko aho ikujyana ari heza. Twakoze ubukwe n'uriya mukozi w'Imana, twese nta kazi twari dufite, twabagaho mu kwizera. Noneho bene data bangirira imbabazi, baravuga ati rero wakodesheje inzu ihenze kandi ntufite akazi, uzaseba. Barambwira ngo twakuboneye akazu k'10,000. Ngiye kukareba nsanga n'akazu kenda nko n'intebe zo muri salo zitakwigwamo. Noneho numva ndababaye cyane pe. Ndababwira bene data, mwari mugize neza kungirira imbabazi, ariko ari 100,000 simbihembwa n'10,000 simbihembwa. Imana twambikanye impeta, ngiye nayo twakoze amasezerano. Nindara mu muhanda tuzarana nayo mu muhanda, ninseba tuzasebana, ninubahwa tuzubahanwa, sinzava mu nzu. Ndashimira Imana kuva 2004 ntabwo nigeze mbura ubukode, sinasebye pe. Hey, y'all, come look at this. Dissolve. Mureke mpanure, mureke mpanure. Uyu mwaka Imana itanze abana. Abantu turi kumwe mu iteraniro n'abadukurikiye, Imana itanze abana. Ndaguhanuriye, mpagaze ku ruhimbi, mpanuriye amahanga, nta muntu upfa mbere yo gupfa. Abirirwa baturoga ni benshi. Nge hari n'umuntu wigeze ambwira ati ndajya mu Bugande kuzana ibirozi ubundi nkwice. Ndamubwira ntuzaze nguhe tike. Mukozi baramubwira bati twebwe tuzaguha 100,000, ariko turaba tuguhaye avance 50,000. Baba barayamuhaye, aragiye abitse munsi y'amatera. Nari mfite ibihe byiza, nari mvuye mu giterane ahantu hitwa Imayange. Akurwanije anyuriye mu barozi, hanyuma abarozi bifashishije umukozi wo mu rugo. Iri joro nugera mu rugo nturye, ariko abantu bibitseho amakuru. Naragiye n'ifiyeri nambaye udukweto twitwa ntiwavumwe Imana itavumye. Aho Imana yadukuye n'aho itugejeje ni ikimenyetso cy'uko hari ahandi izatugeza. Ntabwo amakuba akuraho icyo uzaba cyo, nta byago byegera umugambi, nta mvura inyagira isezerano. Tega amatwi wumve uko bakujugunya kose, kuko batazi aho Imana ihagaze, baguta muri sisiteme y'Imana. Habaye abantu banyumvise batera haleluya. Kangasubiremo, iyo usenze uba uri guhunika, amasengesho arahunikika, amasengesho arabikika. Njyewe nahuye n'ikigeragezo cy'inzara. Nari mfite ibihe byiza, nari mvuye mu giterane ahantu hitwa Imayange. Noneho rero umuhanuzi aranyitegereza ati wi vraiment donc ndibaza amina. Qu'est-ce que c'est amina? Ubwo abiganye nanjye ntibamaze gusaza. Où vas-tu chez Monique? Où habite Monique là-bas sur la colline? Qui est-ce? C'est pas.